ukibona iyi filime itakikuza mu mutwe usibye kubona ko ari filime y'Abahinde ifite action kandi filime ifite icyo twita arrangement cyangwa se itondetse neza. Iyi filime yarabiciye biracika cyane cyane muri mwaka tugiye gusoza 2025. Iyi nayindi ni filime yitwa JAAT. Urebe uyu muginga ariyenza mu rugo rwawe ngezemo umve bararebanye. Iyi filime tugiye kureba muri iki kiganiro uburyo behind the scene cyangwa se kuri scene iyi filime uburyo bayikinye, turebe ibigiye uburyo iyi filime yagoranye mu kuyikina, turebe ibibazo bagiye bahura nabyo mu nzira kugira ngo iyi filime bayikine. Ese iyi filime JAAT yatwaye amafaranga angana iki kugira ngo ikinwe? Nibe ibibazo bahuye nabyo kugira tube tubona filime nziza kuriya. Njyewe nitwa Dolph, wowe ugeze hano bwa mbere ndagusaba kanda subscribe, like, share na comment kugira ngo n'ibindi bibazo byose mufite mubishyire muri comment section tuzabivugeho, cyangwa se n'inyunganizi biremewe nta kibazo. Ndabakiriye mu kiganiro cy'uyu munsi, murakaza. Sinema y'Abahinde ni imwe muri sinema zikomeye cyane ku isi. Iyo tuvuye kuri Bollywood dusanga ko Hollywood ari ikurikiraho. Ibyo ntabwo bigiye kuba urubanza kuba sinema y'Abahinde ariyo sinema ya mbere ku isi muri aka kanya tuvugana. Muri aka kanya tuvugana Abahinde ubu bari gushutinga izindi filime wowe utazi, zizasohoka mu gihe utazi, zizasohoka mu myaka utazi. Abahinde bari mu bantu bafite ikintu bita ibitekerezo, kandi iyo tugiye kureba izindi sinema, reka dufate nka sinema y'Abanyamerika. Sinema y'Abanyamerika ni imwe muri sinema bakunze gukoresha ibyo twita ama green screen, cyane cyane iyo bagiye gukina ziriya filime z'aba superheroes. Ubwo nimvuga filime z'aba superheroes, umva za filime z'aba Superman, umva za filime z'aba Wakanda, umva za filime z'aba Avengers. Ariko Abahinde bari mu bantu bakunze gukina filime, ari nabyo bituma sinema yabo iba sinema irenze cyane ku isi. Bo bakunze gukina cyane kuri tere, bakigira kuri tere. Ikindi bo bakaba bafite ikintu bita ama effect abandi benshi cyangwa se n'ibindi bihugu byinshi bitagira. Ama effect ni biramwe abenshi bakunze kwita ama montage, abenshi bakunze kubyita montage. Ibi byose ni ukubera ko Abahinde bo sinema yabo bayifata nk'umuco. Niyo mpamvu uyu munsi nateguye ikiganiro kivuga ku mateka y'iyi filime ya JAAT, filime yakunzwe cyane, filime yarebwe cyane. Nawe urukundo ndabizi warayirebye, nawe utarayirebye wazajya kuyireba, cyangwa se nawe mukambwira nkabaza bakorosa Mariya y'iyi filime, cyangwa se incamake yayo ukuntu itangira no kurinda isoje. Murakoze. Njyewe nitwa Dolph, wowe ugeze hano bwa mbere mukomeje kubivuga, kora subscribe, like na share dukomeze kubana. Tugiye kuvuga kuri JAAT, ku mateka yayo, uko iyi filime yubakitse. Murakoze. Filime JAAT ni imwe muri filime ya sinema yamaze gufata umwanya mu mitima y'abarebye filime nyinshi, haba mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ndetse no ku isi hose. Iyi filime yavuzweho byinshi kubera uburyo yakozwe mu buzima busesuye, ha amafaranga yakoreshejwe n'urugendo rutoroshye abakinnyi n'abatunganyije filime baciyemo kugira ngo igerweho. JAAT yaturutse ku gitekerezo cy'abahanzi n'abayobozi ba sinema bashaka gukora filime y'urusobe ifite action, ifite icyo bita suspense n'inkuru ishingiye ku buzima bwa muntu, ariko ibishyira mu buryo bwa local story. Nimvuga local story ubwo ni inkuru isanzwe yakiniwe ahantu mu cyaro kugira ngo ihuze n'abarebye mu karere. Abateguye filime batangije umushinga bafite intego yo gukora filime itandukaniro ifite ubuziranenge burushize ari zisanzwe kuri YouTube n'ahandi hose. Icyo gihe bari bafite ikibazo kimwe gikomeye. Icyo kibazo nta kindi dukunze kugira, ni amafaranga. Ese wakwibaza k'Abahinde
bari mu bantu bafite amafaranga, ahaho bitandukaniye he? Ese abahinde nabo bajya bagira ikibazo cy'amafaranga kandi n'ubundi basanzwe bakina amafilime bafite amafaranga? Nuko igisubizo ni yego, bashaka kugira ikibazo cy'amafaranga bitewe na filime runaka bagiye gukina, ndetse bitewe filime nuko irabiteye, ndetse filime bitewe na suspense cyangwa se ibintu bari buspending yo kuri filime, amatike, abakinnyi, abari bukine, amasenzi aho bazakinira n'ibyo bazakenera byose, ugasanga filime babonye amafaranga izatwara ari menshi. Niyo mpamvu mu kiganiro abakora filime batangaje, byagaragaye ko JAAT yari mu mishinga ihenze ugereranyije n'izindi z'icyo gihe. Amafaranga yasabwe kugira ngo filime ikorwe, hari amafaranga yakoreshejwe yose arenze hafi miliyoni 10 z'amadolari n'andi miliyoni 15 z'amadolari mu mafaranga y'u Rwanda. Ubwo ni hagati y'amafaranga miliyari 12 na miliyari 18 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibaze, haraho byagiye birenga bitewe nuko hari kugura ibikoresho byandi navugaga. Ubwo ni amakamera, amalight, ubwo ni amalight ni ziramuri bakoresha kuri scene, amastabilizers, kwishyura abakinnyi n'abakorerabushake bo muri filime. Ugakorerabushake niba abantu bari buze gufasha kuri scene abakinnyi bari buze gukina filime, harimo no gukoresha imodoka, gukoresha intwaro, imyambaro n'ahantu ho gufata amashusho, na editing, kweditinga, sound design, gushyiramo ama effect yose mubona mukaryoherwa. Abakinnyi bamwe bavuze ko bahamagaye babwirwa ko iyi filime idasanzwe, bityo buri wese yagombaga kugira nanone uruhare mu gukusanya ubushobozi bwe. Hari naho bagiye batanga amatike yo gutega, ibiryo bari burye n'ibindi bikoresho mu rwego rwo gukomeza umushinga mu bihe byasaga ko igiye guhagarara kubera ubushobozi buke. Iyi filime nubwo mwese muyibona mukorana filime iryoshye, araho byari bigiye gutuma ihagarara bitewe n'ubushobozi buke, ukiri muri filime zasabye ubushobozi bwinshi. Ese mu ifata ry'amashusho iyi filime byagenze bite? JAAT yafatwaga mu buryo bushyira abakinnyi mu bibazo nyakuri, kuko ibikorwa byinshi byari action nyayo atari special effects. Ibintu byatangaje mu ifata ry'amashusho, hari scene zafashwe nijoro mu duce tutari dufite umutekano uhagije. Abakinnyi bamwe bagiye mu modoka zigenda neza kandi nta stand double bafite. Muri make kuri abajya mu mamodoka bo byari ibyanyabyo, bajyaga mu mamodoka byanyabyo ariko nta stand double bari bafite. Bamwe bikomere byoroheje kubera guhatana mu mashusho y'intambara, hari abagiye bakomereka bisanzwe kuri scene bitewe nuko abahinde bakunda cyane ikintu cya action, ariko nanone action itari yo ku gitambaro ahubwo action ya nyayo. Aha dusanga ko kamera zakoreshejwe zari nke pe kuri filime ya JAAT. Rimwe na rimwe bagakoresha kamera imwe bakarindira ngo babone n'izindi. Aba directors bavuze ko iminsi myinshi bakoreshaga amasaha 10 hagati y'amasaha 12 na 16 ku munsi. Rimwe na rimwe bagataha amasaha ya mu gitondo nyuma yo gufata amashusho y'ijoro. Reka twisimbukire twivugire ku bintu bitangaje by'JAAT. Ese JAAT ntibave kwizima bayi kamera cyangwa se bafata amashusho yayo, ni iki byatumye ijya hejuru iyi filime ikarebwa cyane? Niyo bintu bitangaje byabaye. JAAT yabaye filime ikomeye kuko ni inkuru ifite imbaraga yubakiye ku nkuru y'abantu bahura n'inzitizi zikomeye, harimo ubuhunzi, ubugambanyi n'ubutabera. Abarebye bavuga ko storyline cyangwa se ukuntu inkuru yose imeze ifite imbaraga n'amarangamutima menshi. Ikintu cya kabiri cy'iyi filime cyatumye irebwa cyane, ifite acting itari ukwikinira, bwo acting isa n'ari ya nyayo, ariko nanone acting ifitemo effects nyinshi. Abakinnyi bakoze akazi gakomeye, by'umwihariko abakinnyi b'abagabo bagaragaye mu mashusho y'intambara n'urusimbi. Ikindi cyatumye filime irebwa cyane ni locations cyangwa se ahantu yatoranyijwe kugira ngo ikinirwe. Nubwo ubushobozi bwari buke, bakoresheje ahantu nyaburanga, utuyira two mu misozi, amazu yo hambere n'ahantu hashobora gutuma filime igaragara neza kuri kamera. Reka turebe ikindi cyatumye iyi filime irebwa cyane. Ni filime ifite ireme ry'amashusho, harimo icyo bita color grading, light n'uburyo amashusho y'umwijima yafashwe byashimishijwe na benshi cyane. Reka twirebere ikiganiro
cy'abakoze filime ubwabo bo bavuze. Mu kiganiro umuyobozi wa filime yaragize ati JAAT ntabwo ari filime twakoze mu buryo bworoshye, ni umushinga twashyizemo amaraso, ibyuya n'amarira. Hari igihe twaburaga amafaranga yo kugura amazi yo kunywa, ariko ubwo nyine urumva amazi yo kunywa ni bya bintu bihenze baburaga, ariko kuko iyi filime iri muri filime zabaruhije cyane. Undi mukinnyi yongeye ati hari umunsi twamaze amasaha 18 ku kirenga dukora scene imwe, ariko twabyihangane kuko twari dufite intego yo gukora filime izahindura amateka. Aya magambo agaragaza umutima n'ubwitange bw'inzu ya sinema. Abahinde bari mu bantu bagira ubwitange cyane mu gihe cyo gukina amafilime yabo, ku buryo usanga bafite n'abantu ba volontaire cyangwa se abakoranabushake bajya gufasha abakinnyi kuri scene, yewe bakanahakomerekera. Ese niye mpinduka ya JAAT yazanye mu kinyejana cy'amafilime muri iki gihe? Iyi filime yazanye iyihe mpinduka? Iyi filime yafashije guteza imbere filime zifite action hano mu iki gice, cyane cyane mu basobanura amafilime. Iyi filime yatanze amafaranga menshi cyane. Iyi filime yakanguriye urubyiruko rwinshi rutagira gutekereza gukora filime zinoze, mbese yabaye nka reference, yabaye nk'urugero. Iyi filime ni iyo guhanga icyizere ko filime nziza ishoboka no mu gihugu gifite ubushobozi buke.